is a place that I know, where I need more often to go. A place of amazing comfort and rest, where a smile is never rare, and your love is as free as the air. And I lack for nothing when I can see the love in your eyes, and know that it's all for me. And I feel nothing at all when I'm safe in the arms of my Father. And if ever I fall, I take comfort in knowing that you are there. When I'm safe in the arms of my Father.
Council, this office in which you are met has been duly sanctioned according to the provisions of the Marriage Act, Chapter 50, Section 10 of the Laws of Zambia for the purposes of celebrating marriages. Now, before you are joined in matrimony, I have to remind you of the solemn and binding character of the vows that you are about to make. Marriage, according to the laws of this country, is the union of one man with one woman, voluntarily entered into for life, to the exclusion of all others.
There are three things that we should not. The first one is voluntary. I believe, Christian and Jenny, you volunteered to be together. The second aspect is for life, meaning any one of you to move out of this union until one dies. But I'm not wishing for death. And then the last aspect is one man, one woman, one Christian, one Janine, and one Janine, one Christian. My name is George Perry. I'm the registrar of marriages. I have two questions to ask you, and the answer I need is yes. Should I hear no? I'll stop here. We'll say our bye-byes and we'll wait for you to come back on that day when you come and say yes. Now, do I understand that you, Christian and Janine, come here for the purpose of becoming man and wife? Yes. Do you know that by the public taking of each other in my presence, and in the presence of the persons now here, and attestation thereof, you become legally married to each other, although no right of a civil or religious nature shall take place? Yes. Thank you very much. You can stand up, the two of you. You can put the bouquet on the table for now. Okay. So what we are going to do now is to make declarations. And as we do so, I want the two of you to face each other. Now, as you are facing each other, I want you to hold hands. For the time being, do not look at me, but instead look at each other eyeball to eyeball. Okay. So now I'll begin with you, Christian. You repeat the following words. I do solemnly declare that. I do solemnly declare that. I know not. I know not. Of any lawful impediment. Of any lawful impediment. Why I, Christian Hakizimana. Why I, Christian Hakizimana. May not be joined. May not be joined. In matrimony. In matrimony. To Janine, you mention her full name. To Janine, who is a mana. So help me God. So help me God. Okay. Now, Janine, your turn. I do solemnly declare that. I know not of any lawful. Of any lawful impediment. Why I Janine, your surname, may not be joined in matrimony to Christian Hakizimana. So help me God. Okay. Now, do we have rings? Oh, it's okay. Okay, continue facing each other. Drop your hand. Now, I'll begin with you, Christian. I want you to hold the hand where the ring will be placed. You hold, your hand should be like, Now, you slide the ring just at the fingertip. Fingertip. The neck. Yes. Just slide it a bit. Just there. Move it back. Back. Okay. Now, I want you to say what I'll be saying. Repeat after me. And then when you say, so help me God, the ring should do. And as we do that, look at her. Don't look at me. Okay. Now, let me find out which is the surname. Is it Christian or Hakizimana? Which is the surname? Your surname? Okay. So, you are ready? We go.
I call upon these persons here present to witness that I Christian Hakizimana do take thee Jenine Uwizeyimana to be my lawful wedded wife under the statutory law until death do us part so help me God. Can hold the hand as well. It's the other one. The other hand. Okay? You look at him. Okay? I call upon these persons here present to witness that I, Jenine, do take thee Christian Hakizimana to be my lawful wedded husband under the statutory law until death do us part so help me God. While facing each other, I'll give you a minute each, 1 minute each time. Now, in this 1 minute, I'll begin with you, Christian. I want you to tell Jenine something from your heart. Look at her. Jenine, I love you more. Okay. Now, Jenine, you tell him something from your heart. Yeah. Now, with these sweet words, Christian, I want you to move a step forward. Now, I want you to do one of the following things. You may hug your wife, or kiss your wife, or do both. On your marks, when you are ready, go. Just pull your chairs. Pull your chairs. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I'd give my last breath from this moment on. I give my hand to you. Make your
So this piece of document I've just signed cannot be reversed at Civic Center, but can only be reversed in the High Court of Zambia. And should that happen, of course, it will bear a fee. Now, as you are staying together happily ever after and you have a problem, and the problem requires that you divorce, you go to the High Court. The High Court will be able to give you a period of 2 years within which to be on separation, but staying in the same house. One may be sleeping in the master bedroom, the other one in the pantry, for instance. Now, if during this period, Christian, you decide to look for another Janine, you'll be jailed for a minimum of 5 years. And Janine, you decide to look for another Christian, you'll be jailed for a minimum of 5 years. So as you start your married life, I want to say that marriage is a marathon. It's not a race, it's a marathon. You know, in a book we find chapters, chapter 1, chapter 2, chapter 3. So this is your chapter 1. You should be able to develop your own subsequent chapters. You can either make it work or make it fail. But I'd rather you make it work since you have chosen to make this work. As we come to the end of the ceremony, I'll ask the five of us in front to be upstanding as you receive the certificate. Ah, there you just hold. Now those ones you can hold each other there. I just need these two. Okay? I, George Peary, Registrar of Marriages, based at Lusaka District, Lusaka City Council Civic Center, do hereby present the certificate of marriage to Christian and Janine on this 21st day of April 2017, who are duly married under the Marriage Act, Chapter 50, Section 10, Laws of Zambia, and that I now pronounce them as husband and wife, and the two shall be known as Mr. and Mrs. Hakizimana. So, Jenny, what is your name? Ah, okay. So, Christian, she's all yours. You can take her home. Umufasha mwiza umuhabwa n'Imana ibyo n'ukuri naguhawe n'Imana umunsi wande ebaga mu maso ukanyemerera ko tubana ni wowe rukunda nari ntegereje ubusore bwanjye nabumaze ngusengera none tugiye kubana n'umukunzi wanjye ni wowe rukunda nari ntegereje ubusore bwanjye nabumaze ngusengera none tugiye kubana umukunzi wanjye Haricho nabura gutaraza Ubunduzuye
tuzajya tukinama burume n'ijisho ry'undi nabigize inshingano zanjye guhora unezerewe kuva umunsi wa nde baga maso ukanyemerera ko tubana ni wowe rukundo nari ntegereje ubusore bwanjyera bumaze ingusengera none tugiye kubana mukunzi wanjye baby na undi naruzigamye utari wowe nyemerera ngusiguza gatuza nagutujemo maze nge nawe duhurire aho ababiri bahinduka umwe iteka ryose ni wowe ni wowe rukunda nari ntegereje ukuri ni wowe ubusore bwanjye nabumaze ngusengera ngusengera yeah baby none tugiye kubana mukunzi wanjye ni wowe rukunda nari ntegereje ubusore bwanjye nabumaze ngusengera none tugiye kubana mukunzi wanjye Yewe, kwa mwisu tuteirungu
ukize urabeho senyamibwa tuzahora tugusinda urabeho nyamibikeyewe uwamwiza uduteye irungu yaba yazana ninde ugukuye mu rungano urabeho nyamibikeyewe so buri munsi na buri joro urabisize wisemo kugenda nyamibwa we uradusize ibitaramo byiza urabisize tuzahora tugukumbura uruiza we igendere se nyamibwa tuzahora tugusura Shooting
Things are moving in a very nice ibyicaro byose rwose iby'abashitsi bacu bicare neza bicare neza ikibazo na kimwe. All those seats are for our guests. Please sit comfortable. Everyone has got a seat there. Kwishimira abashyitsi no kunezerwa cyangwa twese turasaba kugira ngo duhaguruke kugira ngo now to show the guests that we are happy to them. All of us are going to stand up, then we welcome them. Wese rero tugihagaze aho umuntu wese ari tugomba kubaha Imana dusenga Imana yadufashije kugira ngo tube tugeze muri uyu mwanya. All of us by the system we are still standing, we have to honor our God who has given us this opportunity to gather like this. Turi kumwe n'abakozi b'Imana rero katwinginge Pastor Elise kugira ngo badusengere muri uyu mwanya. Data wa twese Uwera wa Isiraheli Imana yera kandi kiranukira kutweza, tugushimiye kurinda kwawe, tugushimiye kutwemere kuboneka hano. Zina ryawe nirihabwe icyubahiro mu mugambi n'umuteguro wawe waruzi uko isaha nk'iyi, itariki nk'iyi, umwaka nk'uyu bwoko bwawe tuzateranira hano kubw'ibirori by'abana bacu, by'abana bubashye izina ryawe, by'abana bubahisha izina ryawe. Reka muri uno mwanya twirukane imyuka mibi, kirogo ya Satani, urwanya ibirori, urwanya ibyiza byose turamwirukanye Mana. Tuguhaye ikaze, reka ubuyobozi bukuru bw'umwuka wera, umuyobozi w'izi gahunda ntaba ari we, uri buhabwe umwanya wo kuvuga uwo ari we wese, avuga ibyubaha n'ibyubahisha izina ryawe. Twirukanye icyaba kirogoya impanuka z'uburyo butari bumwe mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo byose turabiheje, turasenze twiginga ngo kuyobora kwawe no kuganza kwawe ariko kugaragara hagati muri twebwe. Urakoze kuri Imana yumva gusenga no gusaba kwacu, bacu batarashyika hano bagambire kuhaboneka, nabo turabasenge tubasabira ngo barinde kandi ubashyitse hano amahoro. Reka ibyo ushaka, reka ibyo ushima, ari byo biba
mwisina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu nimwe dusabye imana data wa twese twizeye amen umusaza wacu Morris kugira ngo bahaguruke mu cyubahiro cyabo badufashe kwakira abashyitsi bageze iwacu kuri uyu munsi wa none umuyobozi wa gahunda imana imuha umugisha the moderator of program god bless you tunezerewe by'igiciro kandi turishimye we are very happy kuko twongeye kubona abashyitsi b'igiciro mu muryango wacu because of we have received again another guest who have got the value in our family ndagira ngo rero abo muryango mwese muhaguruke mufashe twakira abashyitsi bacu twese duhagurutse ndagira ngo rero ntatinze muzehe Jafeti waje urangaje umuryango watugendereye utambuke duhoberane maziminsi numve bicuro byinshi cyane rwose numve ibicuro nari mfite menya byari byawe noneho numve rwose mfite umutima unezerewe kuko duhoberane muraho muze the hugging each other turaho turakomeka igihe turabona muze neza they say that they are strong Praise to the Lord. Muzehe Japhet rero. Karibu wacu. Welcome Japhet in our family. Uyu ni umuryango uhagarariwe na Muzehe Sylvain Zaire. This is the family which is represented by Sylvain. And I'm included among of that family. Ubwo rero ndagira ngo wiyumvemo ikaze, wiyumvemo umudendezo ndetse n'umuryango mwese mwadusuye rwose turabakiriye. That's why I wish you to feel welcome and the freedom in this family. Ibyicaro byiza rero mwateguriwe rwose ndagira ngo ababyicayemo bose bimvemo ikaze ubwo rero ndagira ngo ugende uwe wicaye noneho mukanya ndaza gukomeza kuganira nawe iyo yari ikaze mpifurije rimwe kabiri gatatu ikaze bene data n'Imana ibaho umugisha hamwe natwe amen turabishimiye Imana ibaho umugisha nkuko tumaze kubakira as we have already received you kandi byicaro byiza twabategure mukamumaze kubibona and the good seat we have prepared for you have already taken it namenye neza yuko cyangwa se nasobanukiwe yuko uri bugere hano I have informed or known that you will come here nanga kwicara ntara kubona I failed to sit down without seeing you none rero ndakubonye ndumva nishimye now I have seen you I'm very happy with you nagira ngo rwose abahungu banje bari mu bikari banyaruke rwose banza n'icyo kukwakira kuko ndumva mfite ibyishimo byinshi bimunsi wa none Just why I would like to call up my son who are inside the house to bring something so that I can receive you. Mwatambuka rwose muzeje afite nkabakira. Wa Sylvain byose birahari. Iyi ni imitobe yateguranwe kizungu kishi cyane. This is the juice which is prepared. Munyakirire muze kunyakirira abavandimwe bose mwazanye. You can take this then you will share with your members ibitobe nayo ikorerwa mu gihugu cya Australia even this sweet is made from Australia nubwo turi muri Africa ariko natwe tujye twemerwa kwisomaho whether we are in Africa but we are allowed to drink from this yingi nayo ikorerwa mu gihugu cya Namibia even this drink is made from Namibia nayo rwose turayemerwa kwisomaho even this one we are allowed to drink it iyi nayo ikorerwa mu gihugu cya South Africa even this drink is made from South Africa urumva ko Zambia dufite ibyiza byinshi cyane you know that here in Zambia have got many good things ni yingi nayo nokonyakirira ikorerwa mu gihugu even this one is made from there ndibiracyaza nibyishye cyane muzeje afite the things are still coming there are many na kwiteguye ntago wantungwe kuko urugendo rwawe iteka ryose iyo mbwumvise ngira ibyishimo byo kugutegura I was ready to receive you nyine tubonye ko mwatwiteguye rwose we've seen that you have already received us ariko iwacu turugerwa iyo dusangiye but in our family we enjoy when we are sharing turagira ngo umusaza turi kumwe nawe ubisobanukiwe ushyikirize ho ako nawe wasomaga we want Osman whom we are together can give you some not to share murakoze and thank you very much
turyoherwa rero nubundi kubera ko nizeye uryohe mu byo munyakirije because I have got hope to have the treasures from these drinks you have given us mu byukuri twaturubigirane ibihe bihagije byiza yego yego ko hari byinshi bitegereje ko umunsi wa none hari byo mwaduhishiye natwe ibyo twabatekeye twabazaniye twaje kugira ngo twishimane cyane ku munsi wa none bityo rero kubera ko ibyo mu mpa byose mbabyizeye mu mugisha kandi mbizeye ibyiza gusa ariko nkaba nzi ko namwe mufite amatsiko y'urugendo rwanjye ndetse n'inshuti n'abavandimwe zabagendereye uyu munsi wa none zitegereje cyane cyane kumenya impamvu z'uyu mubonano wacu wa none mu by'ukuri mbashimiye icyicaro cyiza mbashimiye ifunguro ryiza mbashimiye kunyakira munyishimiye mbashimiye mucumba sanganye mbashimiye n'umuryango mbona waje gufasha kutwakira ariko hagataho njye uvuga ijambo nkuko wabivuze ndumva buri wese urabona amaze kubyumva njye nitwa Japhet ariko natumwe ndi ntumwa y'umuryango wa Martin mu by'ukuri muribuka ko ku itariki 11 z'ukwezi kwa 12 muri 16 twaje gutaramira hano mu muryango wanyu nibyo ndabyibuka kandi tuza kuwataramira ariko igitaramo cyacu cyakomokaga ku mubano w'umwana wacu Christian n'Uwizeye Imana ubwa wanyu bakunze gutemberanirana barakundana noneho Christian atubwiye atari ko urugo rwo kwa Silvani nabonye mu mukunzi aramuturangira atubwiye umuryango wo kwa Silvani uwo muryango twumva turawuzi kandi tuwishimira twubaha tubaririza n'inshuti n'abavandimwe n'abaturanyi kwa Silvani nyuma twumve ko hari ikintu uwo muryango waba ugira dusanga uwo muryango ari clear tubwire umwana wacu uti mwana wacu nta kibazo rwose tubwire icyo ukeneye atubwira ko yifuza ko twazaza kumubariza niba mwatwemerera ko umukobwa wanyu bazifatanya gushinga urugo ubwo twaraje tuhageze muratwakira neza ndetse tubasaba ko dushinga n'icyo mu marembo murabitwemerera ubwo rero twatanye icyizere mutwiteje ko nta wundi muntu ushobora kuzaza gukina undi mukino ujyanye n'uwo hano muri urugo dutahana assurance rwose twizeye neza nyuma yaho ndetse tunavugana ko ku munsi uri nk'uyu tuzagaruka hano mu rugo iwanyu tuje kuganira n'ubundi miryango ibireba ndetse yagutse tukavugana amashiraka inyuma hagataho ariko iki gihe twavuganaga turi umuryango mugufi ariko none twaje turi umuryango wagutse nubwo umuryango wacu tutawuzanye wose kuko duteranye ahandi twahakwirwa twanze kubavuna twazanyemo bake beza baserukira abandi mu by'ukuri rero umuryango amaso araguha nawe ndabareba rwose urabona ko harimo abasaza harimo abasore harimo abakecuru harimo abasheshe akanguhe harimo n'amajigisha n'inkumi ndetse n'abana bato bose baje badushyigikiye ndagira ngo umuryango wa Martine n'ubundi murengere musuhuze uyu muryango wa Zaire mubona ahangaha kugira ngo duhuze urugwiro cyane tubanje gusuhuzanya twatojwe bya gikristo dusuhuza aba bantu munda mutso ya gikristo kandi ivuga gutya iti muraho bene data imana ibaho umugisha hamwe natwe turabaragwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu muraho bene data imana ibaho umugisha hamwe natwe amen mwabambira abashyi abamuga ndagira ngo nubundi
nongere imbabazi niba kuko ibyo twavuganye kuko nabyo twagwe tumuryango mugufi cyane ariko twaje twagutse niba mukibyibuka mubingemerere none ni mubinyemerera nkomeze mvuge ikiri ku mutima wanje kuko nshobora kuba wenda naravuye hano kisiye agakora amakosa mugahindura gahunda twavuganye cyangwa se hari umuntu akaza akatubeshyira kuko hano turi ni ku isi ariko niba bikiri nkuko twabivuganye mumpa uburenganzira kugira ngo nkunde nkomeze murakoze bakumpera amashyi uri umusaza uvuga neza muzehe rero Japhet ndakumva wavuze ngo muherutse hano muje kugira ngo tuganire ndetse mutugezaho icyifuzo kandi muravuga ngo twari umuryango mukeya ariko uyu munsi umuryango wateranye kandi uterana uri ingeri zitandukanye nk'uko mwagiye muzisobanura ndagira ngo rero nk'uko twababwiye ko icumu musize mushinze ntawe uzarishingura ari mwebwe muzarishingura ndagira ngo nkubwire ko iryo jambo tutarihindutseho mwabampere amashyi kubw'ibyo rero ndumva ufite uburenganzira ufite umwanya uhagije wo kutubwira ikiri ku mutima wawe kandi nk'uko twakwiteguye rwose uramanza ugende usome n'ahariya kuka ku gacumu twaguteguriye usomeho wica akanyota noneho urakomeza utuganiriza itubwira ikiri ku mutima wawe numva ntacyo bitwaye mwamanza mugasoma kuri kariya ka kadiringi keza twabateguriye mwamara gushira inyota noneho tugakomeza ibiganiro ariko wumve ko icyo twaganiriye ntikigeze gihinduka kandi urabona ko twaganiriye umuryango ari mutoya cyagihe ariko reba uko ungana wose icyo mvuga nabo niko bagifite Imana ikumugisha murakoze nababwiye ko ndi mu mategeko yanyu ku icyo muvuga ari cyo ndubahiriza umunsi wa none nuko bafite amashyushyu yo kuma tukaganira ndakumva icyo kunywa kinguye neza yego kandi rwose muzi kwitegura abashyitsi ndumva n'agatege kagarutse n'akanyamuneza n'icyizere kijyanye n'ijambo mbwiye ndumva ubu noneho nabasha kukubwira neza nshize amanga ngushimiye rero ko unyizeje ko icyo twavuganye ukibuka kandi utagihinduye n'Imana ishimwe kuko yatubereye maso kitobyabuze inzira yanyuramo mu by'ukuri rero nk'uko wambwiye ko umukobwa wanyu asabwa kandi numvise rwose nta shiti nizeye ko amumpanagira ngo noneho nanjye nkwereke icyemezo cy'uko nishimye kandi ko nubahiriza ibyo wasabye yego urabona hano egera hino gatoya urabona ibyo kunywa birahangaha ndabibona n'ibiseke yewe tugira byo kugira ngo tudatera abana mu kubona ibyo gukora ibi byose nibyo nazanye byo kunywa biherekeje impano ya mbere yo twita agasenge na mbogo yego ndagira ngo mubinyakirire babyeyi wa musore wanjye ari kuko bamaze kutwemerera ko tubitanga nyakubahwa Maurice rero ndakumva muzehe wanjye ibi ni byo kunywa iwacu dukunze kunywa kandi namwe nzi ko mukunda twakuzaniye kugira ngo wishime kandi hariho n'ibiseke mubyuruko umunani ubanza wo gusaba umukobwa mwatwemereye twazanye isuka niko twakiriye ababyeyi mbanze numve ko
numve ko isuka yandanye n'igihe tugezemo akumpera mashya murakoze nakabindi hano rero ukuvomera ubwatsi irasuka izahinga akabindi kazafasha mukogwa ni kuvoma amazi yo kuhira ubwatsi buzahingwa niyo suka utwakirira ibiri bya kijyambere ntabwo iwacu na byagombwa bihaba ndabibonye muzehe wanjye umubyeyi wanjye rero n'ubundi kuko nakubwiye ko uyu munsi wa none icyo uvuga ari cyo niteguye kwakira niba mubona ko inkwano ya mbere nk'uyu mukobwa wanyu mukwiye nabwo mwabimenyesha nanjye kugira ngo nkunde nishime ngire irindi jambo uvuga n'ubundi ariko maze kumenya ko mushimiye muzehe Japhet uvuga neza ariko umwana ni uw'umuryango kandi mu muryango hari abasaza banduta ubukuru hari abagiye inama benshi nuko ari njyewe userukira abo bose kuko urabizi nyine ko umuryango bari mugari ndagira ngo rero kuri ibi byose ukoze kuri ibi byose unyeretse mpe umusaza uhagarariye abasaza dufite mu muryango agira icyo abivugaho nashima uri bubone umuryango ukomye amashyi ndetse uvugije n'impundu ubwo icyo ari buvuge nicyo turi bwakire muzehe amiyeri mu cyubahiro cyanyu ndagira ngo mutambuke mugire icyo mubwira muzehe Japhet kubw'urugendo rwe rwo kutugenderera kubwa gahunda twaganiriye mugira icyo mukivugaho Imana ibahe umugisha abageni bacu cyangwa se abakobwa bacu dufite abakobwa benshi n'amazina yabo baritiranwa ariko rero sinzi niba Japhet yaje yisabira ubwo rero mu muryango wacu ntabwo dutanga umugeni tutarabona umusore murakoze mu by'ukuri nyine nababwiye ko naje gusabira umuhungu wanjye Christian ariko ndamubereka rwose kandi kujya mubereke no kumanza kunyemerera koko kuko nzi ko muramuzi ntabwo mugiye atembereka hano mutamubonaga ntabwo mwanyemere ko inshinga icyo mu marembo iwanyu mutamuzi yego nanone mugomba kumubona ariko ndagira ngo ko natangiye mubaze munyemerere ese inkwano nazanye mwayishima nimumara kwishima Christian rwose ndamwereka arahari murakoze muzehe Japhet rero ntawuhisha uwo areba njye nk'umuvugizi w'umuryango uko nari nkuzi ntabwo ariko nakubonye umukobwa wacu ubushize ubwo twari turi kumwe twarababwiye tubabwira agaciro afite mu muryango tubabwira ko kumubaha nk'uko dusanzwe tubanye neza ko ntacyo bidutwaye ariko tubavuga tuti imiryango yiyemeje kubana igomba gufashanya muri byose nakomeje kwitegereza rero nkomeza kureba niyo mpamvu wabonye mpereza ijambo uriya musaza udukuriye twese ariko njye nk'umuvugizi nshobora kuvuga ibintu cyangwa se nkemeza ibintu
mukanya umuryango kambwa ati ibi ni ibiki wakoze ukuntu nari nsanzwe nkuze rero mu rugendo rwawe nabonye byatandukanye ho gatoya ariko mu mvugo nkumva ni Japhet mu biganiro nkumva ni Japhet ariko mu ntambwe nkabona si Japhet nagira ngo usobanurire muze Japhet no kwitonda kuko burya mu gihe utambonaga bari barantumye kwiga yego Christian nawe yarari kwiga yego yego ubu rero tumaze kubona degree tugomba kwishyira mu bikorwa rero yego ubushize igihe watubonaga tutara habwa impamyabushobozi none turayifite kandi tugomba kuyikoresha ariko isomo rya mbere baduhaye ni ukubaha none mubyeyi wanjye ndakomeza kwinginga ndasaba kuko namwe mufite nyine uko mwifuza niko mbikora cyane cyane bifa kuba ari bitanyuze inyuma y'amategeko mu ndindire gatoya rero reka mpamagare Christian kuko yaje n'indege we yazindutse ko kwereka ko byinshi ubwo rero indege yakiraniga no ko hari igicu ntabwo igwa kugwa kwishatse reka mbaze abapilote niba indege yashyitse noneho mu kanya gato murabona sesekaye hano kandi babyeyi mukomeze munyakire n'umutima w'imbabazi murakoze nta kibazo rwose muzeje afite ubwo igihe cyose turi bubone utubwiye ko ushaka kutubwira icyo ushaka kutuganiriza Kristo yageze hano turaguha umwanya rwose Imana ibahe umugisha araje ibyo mwaza byo nkora bakumpera amashyi bakumpera amashyi Wakati wa yubu ulipo mtambulisha hapo nipo ninajua wewe ni baba Wakati wa yubu ulipo mjibitisha hapo nipo nilipojifunza kuwa ni baba Aya basaza b'iki gihe uriya muratwereka Kristia kuko atarije ntanga umugeni mu muryango ahubwo nimo mutwereka turamugeza mu muryango murakoze kuko mpaye uburenganzira Kristia ngwino hano urabona ko tureshya urabona ko dusa urabona ko yitonda urabona ko asa n'uvuye mu ndege urabona ko ahumeka nka Christian urabona ko akwiye kwinjira mu bikari byawe uramutse umwishimiye rero nanjye wambwira kishimo witwa nde nitwa Irafasha Christian witwa Irafasha Christian ko ndo ufite ubwoba oya ntabwo bafite ahubwo Gose Maurice oya Gose tutavunanye ndumuvugize umuryango Christian zi ntago ari uyu uwo nigeze mbona zi wacu ntago ari uyu kandi urebye nuko ari kundeba umuntu utazi cyamuzanye waba umuretse rwose ukazana Christian eh kukureba gutyo no kwitonda ariko nawe yitwa Christian eh Christian abasere wanyu baritonda cyane kabisa baso utegereje ariko n'uyu yitwa Christian yasabiye umushonde mukazi umwana
we ntabwo nazanwe n'aba prot n'aba pilot ahubwo ni ndego imwe ya ivuguta ora makuru ya witwa nde waturutse mu kigo muri Canada ndabona ajya gusa na Christian ariko si Christian Christians nuza kubona mubo nta kintu ndi bwongere uhitamo n'uburenganzira bwawe ariko nayo yitwa Christian oya ntago ariyo Christian Christian hagarara hano aba bombi nabo ni ba Christian muze tugende uyu yitwa Christian n'uyu yitwa Christian muze Christian ora amakuru ya yitwa Christian irindi oya Christian ze ntabwo ari weho wigendeye Christian ze yitwa Hakizimana Christian komeza ugoraza kumugera namubonye uyu nguyu uriwe Christian noneho nibaduha amashyi kuko tutamusize ndayisebere rwose baguha amashyi kuko urayakwiriye uyu niwe Christian nzi ariko nagira ngo hindukira Christian uyu ni umuryango n'umuryango w'umukobwa wakunze witwa Uwizeyimana Jeannine rambura ibiganza basuhuze rwose aho umuryango niba mwishimiye Christian mumuha amashyi menshi cyane wavuze ko Japhet mwavuganye uri kubijwa ariryo Christian uvuye muri Canada nta nubwo mwagerageza ngo mwongere ukibuze ibiro bibi ndabyumva muze umudiho uva mu matako oya rwose gerageza naciye imboni zamba kandi nagerageje kukumva Christian namushimye kubayisha imbundo nibyo kunywa nabishimye nisuka n'ikibine nabishimye reka baguhe amashyi noneho rero Christian ugira icyo umukorera wa munsi abyo namukweretse byemba nsubiye kwica ndo yavuga ariko mpaha uburenganzira muzehe rero ndagira ngo mwerekeze Christian aho twamuteguriye kwicara noneho uriya namara kwicara murakomeza mutuganirize ndumva natwe twiteguye bakora ibyo mwifuza kuko ibyo twashakaga namwe mwabidukoreye bwana Morisi murakoze eh ntabwo mbategeka kwicaza Christian kuko ni umuco wanyu icyanjye kwari ukumuhagereza hano kandi mwamubonye nkuko mwamubikeneye ndabikoze ariko nanone nubwo namuzanye nanjye naje gusaba kandi mu by'ukuri ko mwabonye mwagiserera mwanze kunyizera ngo mpakamonye Christian nanjye nkeneye kubona umukunzi wa Christian kugira ngo Christian nawe akunde yishime uramubona ko ntabwo ashaka gukwereka amenyo ubu nta kintu arabona ubwo rero mutesi wiwe mumutweretse natwe tukamubona Christian akatwereka akanyamuneza byamfasha kugira ngo dukomeze ijambo ryacu turisobanure neza ariko natwe mutweretse umukozi wacu muze wivunika reka mbigukoreshe mugize neza muze Japhet nkuko rero nagusabye kunyereka Christian ukabinkorera utamvunye nagira ngo nanjye nkwereke Jeannine noneho umushyikirize Christian Jeannine tambuka uyu Jeannine agiye kurira
Oya nta kibazo ni Janine uyu. Bravo Janine. Amakuru yawe. Ni meza. Urumva kunasubizanya ubwitonzi. Uzi icyarire. Uzi kuvuganiza. Utegura se byo urabizi. Ushobora nyamara gusanga ari Kristo. Oya ndabyemera. Ndabyemera. Nange ndacyafite aho ndi kurera. Ejo bundi tuzagaruka. None dufite ba Janine benshi, reka nkuzane undi Janine. Wambonye n'uyu? Nguyu Janine. Umuryango wacu ni mugari, ni munini cyane. Janine uraho. Uranze. Oya ndi kwitegereza ko ndakuze. Okay, then kanze nkuzane undi Janine. Ubwo Janine mugasanga atari we. Ubwo sinzi uko biramenye. Janine. Ura. Amakuru yawe. Bamaze guca ubwatsi bwinshi. No gukura wakuye. No gutegura wateguye. No musaza wa Janine. Ura. Witegura kandi none. Eh? Christine. Wakoze. Noneho genda ubwire na mukuru wawe Janine kuti Christine yaje. Janine. Janine mukunda wowe. Oya, wa wundi uherutse kurangiza amashuri. Uracyiga. Shua. Shafeti w'insuzuguro wasanga nyamara. Ndagushimiye. Ndagushimiye. Ariko rero Maureen nawe rwose umukobwa ni mwiza. Ariko rero zana na Janine wundi. Janine wundi. Ikibazo Janine wundi dufite ari muri Amerika. Ariko na Christian avuye muri Canada ni hafi. Nabaturanye. Afata indege aze nta kibazo. Okay. Reka ne kukugora. Reka bazane bamuhamagare. Wenda mu bagiye kuza ushobora kumubona. Niba muri abangaba bose nta n'umwe ubonyemo. Ariko amaso yawe ashobora kuba ari y'abasaza. Mu bagiye kuza urebe neza, witegereze neza. Bose ndategereje. Munyarukirize, munyarukirize, muzane ba Janine. Ba Janine rega abana bacu bose bitwe amazina amwe. Niba murori nkwere bazane imwe. Ba Janine. Oh,
America, umuryango we. Up to this moment, our sisters already seen the one who have wrapped her. Now they are walking in the green and showing the family. As you can see, he has already put the cape to her father-in-law. Mwongere.
turasaba kugira ngo umusaza mukuru cyangwa se bongere badufashe kuri uyu mwanya tugeze muri ati dukomeza kwishima no kunezerwa. Let us see Morris to come and help us in this moment and welcome the guests here for this moment so that we can have happiness. Is there a bit? Tambo kagatwe konje tugani. Rangwa hari watangiye kwishima. Nibyo kandi rya nkubwiye ni jambo ryanye nabyo hano urahabona ko hari ibintu sizi niba niwanyu mujya mukunda kubibona hari yo kunywa bidasanzwe rwose ibingibi wacu turi hafi umuntu twubashye ndabibona ni icyubahiro cy'ababyeyi rero nanjye unkundire tubashyikirize bemere neza koko tububake kandi ko twishime murakoze ndabashyikiriza rwose icyo ni ikimenyetso cy'icyubahiro cy'ababyeyi kandi kibereka ko tunishimye arambwira ati nyuma yaho n'ubundi kuko tudashaka gusezera amasigara cy'icyaro yampaye n'amabarati y'inkwano zanka ijana mwasabye zo gukwa umukunzi Kristiya yakunze arambwira ati Zaire n'umuryango we barabizi ubushize ubwo twafataga irembo mwatweretse urwuri natwe twarweretse abashumba abashumba bacyamura za nyana ijana mwashakaga bazigeza mu rwuri rwanyu kubera rero amajyambere n'imihanda hano hano ukuntu mbona ikuteye ntaho twari kuzizana none icyo cyatwe tuzizana mbere tuzigeza mu rwuri ariko data yampaye amabarati y'izo nka n'impapuro zazikingirirwaho kugira ngo namwe muzikingire kuko zihuye n'inka zageze mu rwuri rwanyu kandi harimo impapuro zibereka ko izo twabazaniye zitazanduza zanyu uburenge cyangwa uburondwe ndagira ngo mbashyikirize ayo mabarati rero muyacekinge nimumara kuyakeke ngo wasanga ari byo murabisobanurira n'umundi kugira ngo nkomeze mvuge ijambo ryanjye murakarama bakumpera amashyi bakumpera amashyi reka nanjye ngeze ku mushumba uragira inka zacu arebe koko niba inkijana mwatwohereje mu rwuri niba zihwanye n'amabarati mwatwohereje ubwo nambwira ko bikwiranye cyangwa se bihwanye ubwo ndaza nkusubize yego mushumba wacu yego murakoze turarebye turebye amabarati tureba byose n'imisoro yazo dusanga byuzuye imana wamuke bakomera amashyiga Ni mundu nyishi cyane. Murakoze kandi nange rekano ngene bashimire. Kubera ko mfite amashusho kandi kwa mwumva ijambo ryiza. None rero ndazibutse. Twifuzaga kandi tubasaba tubinginga. Muramutse mudukundiye n'ubundi ku itariki 23 mwaduhekera. Rwose mubonye bishoboka ababyeyi nabwo mwampa igisubizo cyo kibazo. Kugira ngo mbone icyo nza kubwira umusaza kuko ubu aho ari arantegereje ijambo ryose uvuze risohoka biyunguruye neza kandi nanjye numva ntari ukugore kuko nakubwiye ko icumu ryawe warishinze ariwe uzarishimura kandi ibyo wabikoreshe wabikoze ubigaragarisha kubahiriza amasezerano y'ibyo twavuganye icyifuzo cyawe rero ntugire ikibazo ndaza mukanya ndakigusubiza mu muryango mugari barambwira cyangwa se turi bukiganireho ndaza kugusubiza ahubwo nagira ngo wicare nkwakire by'intangarugero
nkwereke ko nanjye nishimiye amabarate y'inka washyikijeho, nkwereke ko nishimiye ibyo gusaba wazanye, nkwereke ko nishimiye isuka n'ikibindi, ubundi ndibuze kuguha igisubizo cyumbajije. Niba unyemere rero uri bwicare, noneho bwira abakobwa banjye n'abahungu banjye bazi kwita ku muryango mwiza nk'uwanyu bakwakire, noneho dukomeze tuganire twishime. Murakoze, uyu munsi ndumva ibyo mubwira byose. Imana ibahumugisha. Ngwino twigendagendere twigire kuri icyo mugacyo, mugane mu cyaro utazaguhonda ku mabondo kirazira. Nzakuragira agacyamo uzakemuka n'ibondo, nzakuragira impinga uzahinguka n'ibondo, mama ncungura utavugirwa n'ingegera. N'inka y'Imana nimara agahinda, yanze kurisha ishyamba ngo itazabyara ikinyeshyamba kikanga abashumba. Muzehe Japhet, abo ni abashumba batangiye kukwemeza no kukwereka ko inka zageze mu rwuri kandi ko bazishimiye. Nabumvise. Ngaya, Imaze watu ntago zikanywa do do do, ahubwo inka z'iwacu zikama yewe diri diri diri, no mu gicuba tumbo tumbo, banahanjye zivuruganya nka zivuruganya ati vurugo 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 vurugo. Imaze watu zanga basore ibisambo bashoka mbere bakuhira nyuma, zanga bakoga batazi gupfuka no gutegura ku ruhimbi, zanga abagore bacunda bakarigata inzindaro, zanga abasaza bazituka ngo ziragapfa ziragapfusha, mu gitondo bakazisoma n'abana babo bishwe n'imyumbati wa mushumba. Inka z'iwacu zanga abakobwa b'indori n'indobadobo, bamwe batazi gukuba no gukotegura ku ruhimbi, zanga abasore bigira zanya n'inyinshi, zanga n'abanga gutanga n'abageni kandi urukundo rutimirwa ndakurahi, ngo uwanga izo mbyeyi ntakaziragire, uwanga abahungu ntakababyara, uwanga abakobwa ntakabakora, uwanga ababyeyi ntakagira ibanura, naho uwanga Imana we ni umwihorere ku munsi w'urubanza izabimwibariza. Itara jiza nzi kubikesha wazi nkwano nta rushinga geneza n'igi batanga ushuti nk'abishimangira batigenda gaju uhuje imiryango yarwiriye umugiri bakwe ngari kibumbiro cyambumbiwe bati ngewe gaju nziri cyasha mu rwambariro. Munyihanganire mbagore, anyihanganira ugahagurukaho gatoya. Umumera amashyi ntagahagurutse wenyine, ahagurukanye na Rudasumbwa, umusore ubasumba bose. Rwose uyu musore ntago yigeze yibeshya ku uwo yahisemo. Uwo yahisemo ngiye kumuvuga uko ari. Ati ni umwari umwaza umwanda ufite intoki ziza umweyo, simbeshya ntahamwaye, amwenyura nk'umunyamwuka. Niba ijosi ryiza aberanye n'uwo mushatse. Nimunyemerere mbasuhuzeho. Mugire Imana. N'amashyo n'inka nabo kuzikamira. Ngo amatama masa ntasabe nk'igisigati, twababonye mwaje mwikwize. Inka zacu natwe twazizanye kugira ngo muduhe umukobwa wanyu. Turabashimiye ko mwaduha umukobwa wanyu, muragahoranisha n'ihirwe. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ubwo Sitini rero wanyeretse umuryango wawe, nanjye mfite umuryango sinturuka mu gisura, ngo nujye kukwereka umuryango w'iwanjye, hatejo utazagira ngo
twakoye inda ngo baravuga ngo umugabo atinya inzara mu rugo rwe inzara igatinya amenyo amenyo agatinya amabuye amabuye agatinya inkuba inkuba igatinya umugano umugano ugatinya umuriro umuriro ugatinya amazi amazi agatinya umuriro umuriro ugatinya amazi amazi agatinya ifu ifu igatinya umugore umugore agatinya ishyari umukobwa wabo ntabwo tuzamuharika yambwiye ati ubundi iyo ukoye inka bakayishimira bayivugira amahamba barayivugira yego yego namwe mwabikoze ndabibonye yego kandi ti nubona wayivugiye koko wongere ubaye iki kibindi cyo guherekeza iyo nka niba atayivugira ungarure ikibindi cyanjye ubihorere bazaba bayigaye none murayishimye mwakira ubutumwa papa yampaye ijambo yari yanteke n'iryo riyarangiye bakumera amashyi menshi cyane n'impundu nyinshi cyane noneho ngiye nakwemera noneho ijambo ryawe ndaryemeye ko ari ryiza kuko tangiye kumara umubabaro nanjye nari nagize imana igomba ntukababare muze mwakire basore bawe muze mwakire
watugiriye neza binyuze imitima yacu uko twagusabye dutangira warengejeho unyujije kwera no gukiranuka imbere y'amaso y'umuntu wese natwe tuzamuha icyubahiro tugushimira data wa twese ndagushimiye ko washoboje abantu mu ngendo kandi iyi reception igenze neza kandi ufashije abaganiraga buri wese mu ruhande rwe yabonye ukuboko kwawe nyamara unyemerere nongere nsengere urugendo dutangiye kugira ngo ukure umwuka mubi wose mu nzira ibirenge by'abagaragu n'abaja bigende mu mutekano ingabo zo mu ijuru aba arizo zidutunganiriza inzira kugira ngo mwami ko wadufashije mu maza no mu majya aba ariko dushyika mu ngo zacu amahoro kandi dusenge uriya munsi wo ku cyumweru uzihesha icyubahiro mu buryo bwose ibitari ku murongo n'ibije ku murongo ibitariho n'ibibeho turaremye mu izina rya Yesu kandi urinde umukwe n'umugeni n'imiryango yose urinde itorero ryawe icyubahiro n'ikibi cyawe urakoze kubikoze kubwo kwibahisha mu izina ryera rya Yesu turarinyera tugutaramira cyane wino tete mu batoya